shobora kuri muri kora ari ishusho y'ukuri umuririmbyi ariko utariwe, shobora kuba uri mu itorero uba mu nama ariko uri umukozi wa dayimoni wicayemo. Ikibazo ntabwo ari ni forume, ikibazo si titre, ikibazo ni ukumenya niba uriho cyangwa niba utariho. Ibintu ni bibiri, ariko bagaragara mu maso y'Imana nk'intumbi. Bibiliya iravuze ngo nabonye ko nta mirimo mwakoze rwose. Byagira gute? Ya itunganye. Abo bantu ntabwo bariho, ntabwo bashobora kunyanyaga izi mbuto. Kichuro zirindi, babuza ma
Israeli duka Israeli Israeli bava mu Egiputa banyura inzira berekeza Yeriko Yeriko batufise kubakikije ndende ngo batanyura bahageze bahageze baseku kicura zirindwi bavuza amakondera Israeli duka Israeli Israeli bava mu Egiputa banyura inzira berekeza Yeriko Yeriko batufise kubakikije ndende ngo batanyura bahageze baseguru kicura zirindwi bavuza amakondera Israeli duka Amasengesho yabakiranutsi ashobora guhindura imigambi y'ababisha Amasengesho yabakiranutsi ashobora guhindura imigambi y'ababisha
kwacu ukababisha bacu baduhagurukiraga baba baratumize bunguri ukumushinya waba wacanwa gakuritwe iyubite gataturinda Katariwe bari muru rande bacu aywe ukababisha bacu baduhagurukiraga baba baratumize bunguri ukumurakari baba umushinga wabo wacana kakuritwe iyubite kataturinda Katariwe bari muru rande bacu ukababisha bacu baduhagurukiraga baba baratumize bunguri ukumushinya wabo wacanwa gakuritwe iyubite kataturinda subiramo ntituba tukiba iyabu wite katariwe Bacu ukababisha bacu baduhagurukiraga baba baratumize bunguri ukumushinya wabo wacanwa gakuritwe iyubite kataturinda iyubite kataturinda Katatulinda Hallelujah Ukanje za kikoro Ukanje za kikorera Nachatu mizi na janja itupa Kani chuba ila chande Sisa jiundi Ukanje za kikorera Nachatu mizi na janja itupa Kani chuba ilo chanje Subiramo Sati hundi Wukimwe Mukanje za kikorera Mukanje za kikorera Najatu mizi na chanje itupa Kani chuba ilo chanje Sizati hundi Amen Amina Amen Yesu Asana wakati ya misalabu Hallelujah
wawe Takasuka nikwa Zakujipere Zakujipere Atangariye marikanize Opa, zamenagura Zamenagurimzu jisimiringa Mirizo jituma zavicha mokabiri Zabutuzi muri mumishima Ibindu bishwa hantu iherereye Ujira kumenye kwa hija mana Hey! Zache nyuruza! Zache nyuruza wami Aywe! Ujira kongu jinguriru Kandi! Kandi na marembo yawe Hoya! Nagazuka nikwa Zakujimbere! Zakujimbere! Zamenaguri zujisi miringa Miringi zote juma zaricha mokabiri Zabutu ziguri mumishima Ibindu vishwa anguri erereye Kujirangu menye kwa inje mama Jenza kenyuru sabami Zache nyuru sabami Ugana ni mana yawe Marengwa yawe Zakujibere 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 Haiwe Haiwe Zamenagura Zamenaguri sujisi miri Mijizo jituma zamisha mokabiri Zakuha Zakuha tuzi muri mumishima Ibindu mishwa Kujira kumenye kwa rije mana Kujira kumenye kwa rije mana Kujira kumenye kwa rije mana Achiri shinga nyachumana, oh oh, mana yachu.
tuje imbere yawe tugushimira ibyo tubayeho niyo mpamvu tuje imbere yawe tugushimira ibyo tubayeho mana yacu turagushimira imo myiza wadukoreye niyo mpamvu tuje imbere yawe tugushimira ibyo tubayeho niyo mpamvu tuje imbere yawe tugushimira ibyo tubayeho mana yacu turagushima mana yacu turagushima imo myiza Shabbat shalom.
mbere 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 na mbere Twitch.
butaka tuzabaho tutazongera kubura abacu bapfuye tuzabaho tutongera gusonza yemewe tubicyunganiye tuzabaho no kongera kurira haleluya tuzabaho no kongera kubabara yemwe icyo gihe agahinda kazaba kashize mu mitima y'abantu icyo gihe hazabaho guhimbaza no kuramya imana gusa yemwe tuzajya kwica giti cy'ubugingo tubicyugami ijuru tuzahabwa ibyo asezeranyijwe abera tuyicyugami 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 tuzabaho twishimye cyane nk'ijuru yemwewe icyo gihe tuzareba imana mu maso yayo tuzaririmba kuri ya ndirimbo byimitse mu mitima yabo nyamara dore bibabujije ubugingo imana imana ifitanye urubanza n'abantu imana ifitanye urubanza n'abantu yabahaye ubutunzi abandi nabo ibaha ubwenge ibyo byose babyimitse mu mitima yabo nyamara dore bibabujije ubugingo imana imana ifitanye urubanza n'abantu imana ifitanye urubanza n'abantu yabahaye ubutunzi abandi nabo ibaha ubwenge ibyo byose babyimitse mu mitima yabo nyamara dore bibabujije Amen.
Umusora ati kugeza ubu na umuramo Ibyo byose bibabashu iteka imana Ubwibone muri iki gihe Ubwibone bwabaye umwuga Ubwibone bwabaye umwuga Umukobwa arire bati n'injuri Umusora ati kugeza ubu na umuramo Tose viva bashu iteka imana Haleluya ukibone muri iki gihe ukibone kabaye umuga ukibone mu bakozi b'imana ukibone kabaye umuga umukobwa arire bati bintu umusora kikugeza umuna ugura Tose viva bashu iteka imana Garukiraho Yesu Kristo agufiti imbabazi Arashaka ubugingo bwawe Shabuku andagushyire hejuru Garukiraho Garukiraho Yesu Kristo agufiti imbabazi Arashaka ubugingo bwawe Shabugufi Andagushyire hejuru Haleluya Garukiraho Yesu Kristo agufiti imbabazi Arashaka ubugingo bwawe Shabugufi Andagushyire hejuru Garukiraho Yesu Kristo agufiti imbabazi Arashaka ubugingo bwawe Rifite uburemere bukomeye
iri jambo riri mu bice biteye cyane ariko reka vuge ibi ngibi harimo ijambo bitakunyanyagiza haleluya kugira gute kunyanyagiza kabiri kunyanyagiza iki imbuto zande kwasomeye hamwe ijambo rya mbere ni ukunyanyagiza kabiri kunyanyagiza iki gatatu imbuto zande yego kane kuzinyanyagiza hehe gatanu uzazibona hashize igihe kingana iki ubwo ntibyumvikana haleluya haleluya reka tujye ku ijambo rya mbere ni ukunyanyagiza ni igikorwa umuntu akora ariko akagikora kubera ko ari muzima haleluya torero kunyanyagiza ni igikorwa gikorwa n'umuntu mungurikire akagikora ruko bibwirijwe n'undi kuko ijambo riza ritegeka rivuga ngo nyanyagize biravuze ngo hari umuntu uri inyuma y'uyu muntu uri kumubwira ngo kora igikorwa runaka uyu muntu kugira bikora nuko afite amatwi yumva iyo ari intumbi ntabwo ashobora kumva iri jambo riragutse kugeza ku rwego riremereye kuruta toni igihumbi nawe murabe ibintu byatujya twese twicara hano ni ijambo rimwe riva ngo nyanyagiza ni igikorwa gikorwa n'umuntu muzima ntabwo umurambo ushobora kunyanyagiza intumbi ntabwo yanyanyagiza ko mucecetse ndagira nte haleluya umuntu uri muri moruge uri mu cyo twita uburuhukiro ntabwo ashobora kunyanyagiza umupfu ntabwo anyanyagiza iki ni igikorwa gikorwa n'umuntu ufite ubuzima haleluya umuntu ufite ubuzima ni ushobora n'ufite ubushobozi bwo kunyanyagiza imbuto ariko umuntu wapfuye ntabwo bishoboka ntabwo abyumva mu matwi ye ntibujyamo kuko ni umurambo nubwo ariho ariko yarapfuye ntabwo ashobora kunyanyagiza haleluya haleluya bibiliya iratubwiye ngo wowe niba uri muzima niba utarapfa niba udafite ishusho y'uko uriho ariko utariho iri jambo rije ritegeka ntabwo risaba iravuze ngo nyanyagiza ubu n'umuntu wamaze gupfa uri hano ntabwo ashobora kubyumva ariko umuzima arimo arabyumva ariko haracyari ibyiringiro uwizera imana nubwo yaba yarapfuye
bayumvisha ijambo ry'Imana baho. Haleluya! Shobora kuba warapfuye ariko wakumva ijambo kongera ukabaho. Ariko rije rivuga ngo umuntu uri hano nyanyagize imbuto yawe ku masi. Mana ishimwe. Ndashaka dusome Ezekiel ubuhanuzi bwa Ezekiel ibice 37 murongo wa 4. Turageza hepfo gatoya. Ubuhanuzi bwa Ezekiel 37 murongo wa 4. Dusome mu izina rya Yesu. Haranditswe ngo arongera arambwira ati hanurira aya magufwa maze uyabwira uti yemwe mwa magufwa mwe, yemwe mwa magufwa yumye mwe, nimwumve ijambo ry'Uwiteka. Uku ni ko umwami Uwiteka abwira aya magufwa ngo dore ngiye kubashyira mu mwuka ngo mubeho, ngiye kubateraho imitsi mbakwizaho inyama kandi mbatwikiriza uruhu mbashyira mu mwuka mubone kubaho, mumenye yuko ndi Uwiteka. Amen. Haleluya. Ni batu kwe muzamuri biganza. Chini chote ze cheri ya giza jikomeje. Abona mchibaya, abona harimwa magufka yumi. Amagufka tariho. Amagufka dafitu muka wimani. Amagufwa adafite inyama, amagufwa adafite imitsi, amagufwa aryamye mu kibaya. Ahanyura umuhanuzi Ezekiel, Imana iramubaza ngo mbese Ezekiel we, aya magufwa yakongera akabaho? Ko bigaragara hari, ko bigaragara arunze. Uwabona ya magufwa ari mu kibaya, Imana iramubaza ngo birashoboka ko aya magufwa yabaho agakora akanyanyagiza imbuto? Aya magufwa yari ari mu kibaya ariko mu isi y'umwuka ntabwo yari ariho. Ezekiel abwira Imana, arabwira ngo Uwiteka we ni wowe uzi ko yabaho, kandi twamenya kuriho. Mana nizi kuriho. Nushaka uba wambaye costume, nushaka uba watebeje, nushaka uba uteze igitambaro cyangwa igitenge mu mutwe, Imana nizi kuriho. Bigaragara mu kibaya ari amagufwa yumye yakakaye, magufwa yakakaye. Iry'umurundi ryaratandukanye iry'umugongo, igufwa ry'umutwe n'iry'akaguru byaratandukanye. Ariko yasanga mu rusengero yose kabona arimo, ariko hadi ijambo rivuze ngo nimunyanyagize imbuto, amagufwa ntiyumve kuko ntabwo ariho. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Muri hangana nibyo bihari. Ako nimundenganye niyo teme mwaduhaye. Haleluya.
niho murongo mwaduhaye ngo tunyanyagize imbuto kandi ibi bikorwa n'abantu bariho yutariho ibi ntago bikora nitubanze tubeho magufari yaratandukanye wasanga magufari kuririmba mana yayitegereza ikabona magufa ntariho imana izo yarageze igira zekeri ngo hanura eze kera aratinya avuga ati ntabwo mpanura imana ati hanura iyo zekeri ati ntabwo mpanura usomye hejuru yaranditseho ngo nuko mpanura uko ntegetswe agera ku rwego ahanura ategetswe ngo agihanura haba guhinda gusiratigita igufa risanga iryarya gupfa haleluya igufa risanga rigeze iryarya amagufa yari yaratandukanye iterane cy'amagufa ntabwo ashobora gukora ntabwo bishoboka hari ibintu bidashoboka mu isi y'umwuka kuraho mikorofone umugozi w'umukara ukuraho kugira ngo amagufa abeho mani iravuze ngo ndabashyire mu mwuka wanjye nakure mu mwuka w'amakipe mbashyire mu mwuka wanjye niko witeka vuba mbashyireho imitsi n'inyama mubone kuba nimubaho murakora nimutarabona ibizashoboka habanza kubaho mbwira mugenzi wawe ngo uriho uri kumva uriho uriho ntabwo ushobora gukora utariho ntanigeze ibaza munsi ntabwo ngo munsi abantu banjye bari munsi kare ibiteraniro ngira ngo sinababana ku mwana ntukibona ntubona iteraniro ry'abagabo bamwe ufite n'abagore ntubona mpande abantu bariho mpande ntabwo mbabona ntabwo ushobora gukora mutariho kugira ngo umuntu akore nuko abanza akabaho uwo muntu ufite ubuzima niwe ukora ntunyanyagize imbuto haleluya nimuhure ntabwo ndenga ndabize amasaha yacu ari kugenda ndavuga ibi none ejo nzavuga ibindi ni ibintu bitanu nshaka kuvuga mu iteraniro haleluya ariko izina ryose rigahabwa iki iki cyatuzanye ntuzi mbwira abayobozi ngo ntabwo twaje kureba intoki twageze hano saa yine tuzindutse twareba inyuma tugenda kugira ngo tuvuge yesu reka dusomeye ibyahishuriwe yohana ibice bitatu murongo wa mbere tugeze ku wa gatatu haranditswe ngo wandikire marayika w'itorero ry'i sarudi ufite imyuka irindwi y'imana n'inyenyeri ndwara uvuga aya magambo ati z'imirimo yawe no gufite izina ry'ukuriho nyamara ukabura intumbi ruba amaso ukomeze ibisigaye bigiye gupfa kuko nabonye ko ari nta mirimo mwakoze itunganye rwose imbere y'imana yanjye aba bantu b'i sarudi bari bazi ko bariho nabanje kwisegura twe twababwiye ngo mudutumire kandi iri jambo sinjya warigize gute sinjya wariteguye sinjya waryanditse ariko ritariho ntagire ikibazo
Yesu ari mu kazi. Yesu ari mu kazi. Ari gukora. Yesu ari mu kazi. Mu kazi. Amen. Kandi ari gukora. Yego. Isarudi bari bazi ko bariho. Ariko Yohana aravuze ngo bafite ishusho. Bafite mark, bafite mask. Bafite forme yuko bariho. Ariko umuntu akora samura yuko ariho. Ariko Bibiliya iravuze ngo bafite ishusho yuko bariho. Ariko bagaragara mu maso y'Imana nk'intumbi. Bibiliya iravuze ngo nabonye ko nta mirimo mwakoze rwose. Byagira gute? Ya itunganye. Abo bantu ntabwo bariho. Ntabwo bashobora kunyanyaga imbuto. Uyu mugoroba ndiba nifuza ko dusengera ikintu kimwe kubanza kubaho. Turashaka tubanza tubeho. Ejo turakora turiho. Ubu hari abantu bari gutekereza ariko uyu mugabo abonye tutariho. N'ukuntu turi smart. Nshobora kuba ari ishusho. Yuko sho kuri muri kora ari ishusho y'ukuri umuririmbyi ariko utariwe. Nshobora kuba uri mu itorero uba mu nama ariko uri umukozi wa dayimoni wicayemo. Ikibazo ntabwo ari ni forume. Ikibazo si titre. Ikibazo ni ukumenya niba uriho cyangwa niba utariho. Ibintu ni bibiri. Ikibazo si ishusho. Ikibazo ni ukumenya. Haleluya. Uriho. Uriho. Cyangwa ni ishusho. Ubundi utabajije utagiye no mu bucamanza utagiye no mu rukiko. Ubundi reka mabwire ntimukikomeze. Ubundi iyo uri muri shambure ya wenyine wicaye ugafata umwanya ukitekerezaho ukabuze kuri umupande ko tukabuze imirimo ukora ni guteye ibyo ubamo n'ibikubamo nugwa mu rusengero rusengeramo hano ushaka kubufata mikorofone kuko nyifite ubundi ujya wumva ubaho. Uriho. Niba utariho baza n'umukekano kandi bagire vuba magaze ndatinda dushaka gutarama ariko twamaze kumenya ko turiho. Ntabwo ndinda. Ejo hari akazi kenshi. Haleluya. Uriho. Nicyo kibazo gusa. Nyanyagiza imbuto yawe ku mazi. Wumvuze mu kunyanyagiza gusa. Hanyanyagiza umuntu uriho. Niba utariho rero ngwino kuyimukeka. Ni wowe ubarizwaho inama zo gusenya itorero. Ufite ishusho y'ukuriho nyamara nturiho. Ni wowe utanga inama ku banyabyaha abajya gusambana abakora ibyaha bitandukanye cyane karibu ntituguhamagarira Imana ntimugire ikibazo kandi kamera ukomere Imana amasa. Imana ishobora guteranya igiterane ngicyo kubera umuntu umwe mugatanga ariya amafaranga yose mwatanze murenga utorere tungahe kugira ngo uyu muntu w'Imana aruhurwe none. Rurikanezerwa. Umwe. Uriho. Ntabwo ushobora kumva ijwi ry'Imana utariho.
naho bavugirizwa ingoma imana mu gutwi kw'intumbi ndishobora kumva ntabwo icyatuzanye ari ukubaka urusengero gusa no gukora ibyo tugomba gukora nabyo tuzabikora ndabeshya tugomba kubikora tuzabikora ariko turiho uriho niwe ingambanyi ruharwa wowe ufite amakipe ubana n'ayasenya umurimo ntushobora kunezezwa n'ibyiza bibera mu nzu y'imana uri ingambanyi uri yuda nubwo wambara masike ukaba ufite ishusho y'uko uciye bugufi ariko urabizi neza kutariho ca bugufi imana ikubesheho ngo inubeho niho uzakora imirimo izandikwa niho uzakora imirimo imana izakugororera ngo inubeho nta wundi muntu ushaka kubaho wumva atariho nta wundi muntu wumva n'ubwo abantu bamubona ari umunyacyubahiro ariko azi neza ko nta cyubahiro afite nta mahoro y'umunyabyaha ngwino ubanza ubeho ngwino ubeho ngwino ubeho ngwino ubeho ngwino ubeho ngwino ubeho Yesu aracyagufitiye imbabazi numara kubaho niho ukora imirimo y'abera niho ugendana n'abandi numara kubaho ntubasha kuba urugingo rw'itorero niho ubugingo bwawe bukira ngwino ubeho ufite ishusho y'uko uriho nyamara ntabwo uriho iyo imana ikurebye isanga umeze nk'intumbi uyu mugoroba ni uwawe ngwino ubeho ngwino ubeho ngwino ubeho ngwino ubeho uyu mugoroba ni uwawe niyo imana ikuremeye ngwino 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 ubeho ngwino ubeho tujye gusengera uyu mushiki wacu ufashe icyemezo cyiza cyo kubaho haleluya dukomere imana amashyi uyu uhindukiye akumva agomba kubaho akaba ahindutse akavuga ati ngiye kuva mu ibi bibi nakoraga dufite ubuzima bwiza tugiye kumusengera imana ariko nawe nubwo ugumye wicaye nta mahoro y'umunyabyaha dufashe abo bana porotokole dufashe kugira ngo bigende neza bitarangaza abantu nubwo ugumye wicaye nawe nta mahoro y'umunyabyaha amaherezo uzihana uyu mugoroba none wari gufungura ni ugukoma kugira ngo twinjire urarubitekereza wibaze ngo ndiho urumva utariho ubwira imana ibanze kubesheho haleluya korari muhaguruke umuntu umwe arahagije ndagira ngo ninyinge abashumba bahaguruke bigere hano mushumba parasi ajya kudufasha asengere uyu muntu w'imana asengera n'abandi bicaye hari abantu batinya amaso y'abantu ariko niwe waguhamya imana imbere y'abantu ntabwo izaguhamya imbere ya data n'iteraniro ryose ry'abera ariko nubwo wicaye iri jambo rigendane mu mutima wawe wibaze niba uriho ejo tuzareba ibindi bine byihuse twinjire mu kanya ko gukora ibyo tugomba gukora haleluya ariko icya mbere banza ubeho abaririmbyi mubeho abakristo mubeho haleluya itora ryose tubanze tubeho nitumara kubaho tuzakora ibikwiranye n'aho tuba imana ishimwe dukomere imana amashyi dushumasenge imana amen Mana data mu izina rya Yesu turi imbere y'amaso yawe dufite impamvu nyinshi zitarondoreka zituma tugushimira
cyambere nuko ari wenyine ushobora gukiza umunyabyaha akababarirwa. Niwe wenyine uhagaze ku musozi mu iteraniro ry'abantu benshi uravuga ngo mwese abarushya n'abaremerewe nimuze. Nta wundi muntu wo mwisi ujya avuga mwene iryo jambo, ariko imbabazi zawe n'urukundo n'ineza turagushimira yuko iryo tangazo warishyize ku karubanda umuntu wese akaryumva, mitima y'abantu igiruha ikananirwa kuryakira, kandi abantu benshi bajya babura amahoro bakaruha kandi badasiba gusenga badasiba amateraniro. Ariko uyu munsi ijambo ryawe ryatugezeho ravuga ngo ni byese umuntu yakongera akabaho, yakongera akaba muzima, yakongera akagira ubugingo, amagufa yakongera agaterana, yakongera akazaho inyama, yakongera akazaho imitsi, yakongera ugahumekera mu mwuka wawe. Uyu munsi turasaba Imana mu izina rya Yesu, umwuka w'Imana agenda aha hantu amurikira abari mu mwijima, atsinde abisi abemeza ibyo gukiranuka n'ibyo guhindukira. Kandi uyu mushiki wacu uciye bugufi imbere yawe akeneye kubaho, muhe ubugingo buzima, muhe kwera no gutungana, mugirira imbabazi zaho yakiranwe hose, umwogeshe amaraso yawe, imbabazi z'Imana zimubeho, amaraso ya Yesu amutunganye, ubuntu bw'Imana busage mu mutima we, kandi uhereye uyu munsi agenda anejejwe n'ijambo ryawe, ahindutse icyaremwe gishya abyawe n'umwuka n'ijambo ry'Imana. Ndagushimiye kumuha imbaraga, ndagushimiye kumukomeza, ndagushimiye kumutinyura, ndagushimiye kumurinda, kazamugeza munsi ubwami bwawe. Dusenge n'abandi bajya batinya bakagira amaso isoni zikabatera, bagatinya amaso y'abantu, ariko imitima yabo yatsinzwe. Turabasenye ngo bagirire imbabazi, kandi bahe gutinyuka kuva mu mwijima babone umucyo ubamurikira mu nzira yabo. Ndagushimiye Imana kubyumvise mu izina rya Yesu Umukiza wacu, n'uwo tubisabye. Amen.